Saa kumi kwisangiye ngamasaha GMTN ku isaha 12 mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Uyu mwanya tugiye kubageza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Nitwa Karera Kayurant, umwe n'intwari zo kubanga bw'ibyuma n'amakuru aza kwibanda kuyavugwa hano mu Rwanda ayo hanze, ndetse kandi amakuru yacu mushobora no kugenda munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu BTN TV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri YouTube. Mbahaye ikaze rero muri aya makuru yacu. Abacuruzi ndetse n'abatwara abagenzi ku binyabiziga baravuga ko iki gihe tugiye kwinjira mu minsi mikuru kuri bo hari icyari cyo gihe cyo gukora amafaranga mu bihe byabanje, mu gihe ubungu bavuga ko hari ibihe bigoye bitewe n'icyorezo cya COVID-19 cyaje kigakoma mu nkokora bimwe mu bicuru mu bikorwa bya by'ubucuruzi ndetse na bimwe mu by'abaturage cyangwa se abanyarwanda bakinaga, ubungu bakaba batazabikenera bitewe n'indwara ya COVID-19. Janvier Kamanzi Semigabo akaba yanyarukiye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu hagana n'abaturage. Iminsi mikuru tuba twiteza yuko aribwo tugiye kubona amafaranga ku ruhande rw'abacuruzi, none ukabona yuko amasaha niyo agiye gutuma tugiraho ikibazo. Ni bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi ku binyabiziga hamwe n'abacuruzi bavuga ko iyi minsi mikuru itandukanye cyane n'ibihe byahise, kuko ubu muri iki gihe turi kwinjira mu mpera z'umwaka ngo kuri bo ngo cyabaga ari igihe babaga biteze gukoreramo amafaranga menshi bitewe n'urujya n'uruza, haba ku bacuruzi cyangwa abagenzi babaga bajya mu bice bitandukanye mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru. Rero tugereranyije mu minsi yashize cyangwa se mu minsi yo hambere, mu by'ukuri twarakoraga nta saha twagiraga duhagarariraho gukora, ariko ubu ngubu kubera ikibazo cy'amasaha adufata tugafunga kare, mbega tuba tugeze mu masaha yo gukora abakiriya aribwo bari gutaha bava mu kazi baza guhaha iby'umugoroba, ugasanga nibwo tugiye gufunga. Iminsi mikuru ikintu cya mbere igiye guteza icyo turi kubona cyo nuko amafaranga azagabanuka, birumvikana, kuko niba kugera mu rugo ari saa mbiri kandi mu minsi mikuru urabona yuko abantu bazaga rujya n'uruza nta saha n'imwe bagira yo kuvuga ngo isaha iyi ngiyi niyo turaba turangirije guhahaho, kandi ukabona yuko n'imikorere buri muntu wese aba yazindutse ajya mu kazi ajya gushakisha amafaranga avuga ati nimara kubona amafaranga nanjye nibwo ndajya guhaha mpahire urugo mpahire ibitunga umuryango wanjye. Mbese ukabona yuko muri ino minsi mikuru hagiye kubaho ikintu cy'igihombo cyane, haba ku bacuruzi cyane cyane twebwe, kuko urebye amasaha tuba dufitemo amafaranga tuvuga ngo nibwo turi kwakira abakiriya kuva mu gitondo kugera nko mu masaha 5, icyo gihe paritoma ya mbere nk'abacuruzi tuba tuvuga yuko irangiye, tukongera kwinjira muri paritoma ya kabiri byibura guhera saa 12 kugeza nka saa 3. Uri kumva yuko niba bigije hasi bikageza saa 2 birumvikana natwe bitugizeho ingaruka cyane ndetse n'abandi muri rusange. Kazi kabagaragaza cyane. Abantu urujya n'uruza amasaha 24 nyine ukora neza nta kibazo kabisa. Ariko bitandukanye n'ubu ngubu. Ingaruka zindi kereka nk'impanuka wenda nko kubera ambutiyaje n'amasaha ya makeya tukaba twagira nk'impanuka kubera kwirukanka cyane nyine. Nicyo kibazo. Ariko ibindi byose buriya leta n'umubyeyi bizi impamvu ntabwo twabyinubira. Ubundi umwaka wabaye mu 2020. Indi myaka yose akazi kacu kari keza nta kibazo cyarimo. 2020 rero yaje ibangamira akazi ako ariko kose twebweho, urabona iyo amasaha agabanutse nk'uku impanuka kwirukanka biba ari ikibazo cyane. Ubundi ni uko iminsi mikuru itareka kubaho, ariko kuri bamwe tuzayibara nk'itariho. Iminsi mikuru se ko yari amafaranga, none niba amafaranga atariho kubera icyorezo ni ukubifata nk'ibisanzwe. Nta minsi mikuru. Mu minsi mikuru umuntu yabonaga abagenzi kuko abantu barakoraga ukabona biragize, naho ibikorwa byose hafi ya byose birakora buke buke kubera iki cyorezo. Urebye ntabwo ubukungu bumeze neza nk'uko mbere byari bimeze. Bakomeza bavuga ko icyaba cyiza ngo ari uko amasaha yakwigizwa imbere, ngo kuko igihe cyo gutaha kiba cyababanye gito, ibintu bikunze kubakurizamo impanuka zitandukanye. Nk'uko wenda amasaha yakwiyongera bakatwongera nk'amasaha, kuko biragoye mu mwanya, biragoye kabisa kugira ngo utaheze ni saa moya, ubundi ni nka saa moya. Icyifuzo ni uko amasaha yakongererwa byibura bakaba bageza kuri saa yine. Saa yine twari tumaze kuyimenyera,
buri muntu wese yaruza guhaha amaze kumenyera isaha ya saa yine ubona ko nta kibazo bitwaye ariko saa mbiri ni amasaha agoranye cyane kuba twayubahiriza kandi buri wese akaba yanyurwa ingaruka byatugiraho ni nk'ama agisida menshi cyane mu muhanda yazasambire kubera amasaha makeya umuvuduko abantu batanguranwa no gutaha kare nta magisida agiye kuba menshi mu muhanda bara nyine bake bashoboka aho ubonye saa mbiri n'igice ukaba na saa moya n'igice ukaba wageze mu rugo kugira ngo wirinde ikibazo cyavuka ibi bibaye ishingiye ku buryo imibare y'ubwandu bwa COVID-19 ikomeje kwiyongera inama y'abaminisitiri yateraniye mu rugwiro iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuwa mbere tariki ya 14 ukuboza umwaka 2022 yafashe icyemezo cyo gusubika amakoraniro ahuza abantu benshi harimo nivuga ko kuva ku itariki ya 22 ukuboza umwaka 2022 kugeza ku ya 4 mutarama umwaka 2021 ingendo zibujijwe guhera saa mbiri z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo Janvier Kamanzi Semigabo, PTN TV, Umujyi wa Kigali. Reka tumushimire Janvier Kamanzi Semigabo dukomeza n'amakuru yacu mu masaha ya saa mbiri za mu gitondo kuri uyu wa gatatu mu mudugudu wa Karambo na kagari ka Cyangugu murenge wa Kamembe ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu hagaragaye umurambo w'umugabo utaramenyekana wari mu mfuka uyu murambo ukabonetse mu migano wifata butaka ku kiyaga cya Kivu muri metero 200 ngugere ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamwe mu baturage babonye uwo murambo babwigiye dukesha inkuru ko wari mu mfuka usanzwe ushyirwamo imyaka ariko amaguru akora mu mazi y'ikiyaga cya Kivu Kayitare Jean Pierre umwe baturage yagize ati ni umufuka urimo umuntu utagaragara isura ari mu mazi ari ku gice cy'umutwe kiri hejuru imusozi ibindi bice byo biri mu mazi mukaza yiririyane n'umunyamabanga nshingwa ko rwa kagari ka Cyangugu yavuze ko bategereje isuzuma ryo kwa muganga ngo bamenye icyahitanye uwo muntu ati ni umurambo twabonye mu mazi natwe dutegereje amakuru ava muri RIB no kwa muganga yari mu mfuka usanzwe umurambo wari uri mu mfuka urambitse mu mazi ntiwamenya niba yari yarohamye umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzi cya Dr Murangira Thierry yabwiye igihe ko iperereza ryatangiye ngo hamenyekane icyamwishe naho abacuruzi basanzwe bakora ubucuruzi mu isoko rya Gisenyi mu mujyi baravuga ko baterwa impungenge n'izuba ribicira muri isoko bigaragara ko rishaje kandi itajyanye n'igihe ndetse mu bihe by'imvura nabwo bakarinyagirirwamo n'ibicuruzwa byabo bikahangirikira bakomeza bavuga ko kandi bari barishimiye isoko rya Kinyambere ryatangiye kubaka iruhande rw'iri kuva mwaka 2015 ariko ntirikazahagarara rituze mwaka 2013 kugeza mu ngumu magingo ya ngaya bakaba bataza amaherezo yaryo ubuyobozi bwa karere buvuga ko byatewe no kuba iri soko hakenewe ko rishyirwa mu mutungo bwite wa leta bikaba hari byo byatumye imirimo ihagarara gusanga mu myaka ibiri iri imbere rizaba ryuzuye Polisi y'igihugu yeretse itangazamakuru abakobwa 14 n'abahungu babiri barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bagakora ibirori byo kwizihiza isabukuru y'amavuko y'umwe muri bo abakobwa bakaba bari barize amayiri yo gukoresha ibirori bacuranga umuziki udasohoka hanze ibizwi nka silent disco kugira ngo hatazagira uwakumva urusaku rw'umuziki akabakekera gukora ibirori agahamagara inzego z'umutekano umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yabwiye itangazamakuru ko abakobwa bafashwe nyuma y'uko amashusho yabo agaragaje ko bakoze ibirori bahuriye mu rugo kandi barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 abakobwa nyuma yo gutabwa muri yombi bapimwe icyorezo cya COVID-19 bategereje ibisubizo bakaba bagomba no gucibwa amande aho buri wese agomba gutanga 25,000 wateguye ibirori we ndetse n'uwabakiriye mu rugo bakaba bagomba gutanga amafaranga y'u Rwanda 200,000 kadufatanye kanya gato k'ikiruhuko turagaruka mu kanya Ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri tike musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa Nervous Prometine na Boketi
tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Urifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri station ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu. Abaganza ngaho mbi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwira ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Aha, ibirayo mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwira inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko n'ibikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo byo nibyo nize rero ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nazo zikugabanyirize ibiro. Nukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheli n'ubunane, Tecno Yes Phone tubafite igizaga hebuzo. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Pro Mia ikesha amafoto ku bwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Turagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Pro Mia, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za furate, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheli ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Si ibi gusa kuko wasanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza, cyangwa uduhamagare kuri 0785 61 94 95, cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. Noneho muri iyi minsi mikuru y'impera z'umwaka, Ken Trading n'uruganda Sanisro Perfume ibiciro twabikubise hasi. Uruganda Sanisro Perfume babazaniye parufe z'amoko yose, haba iz'abagabo ndetse n'iz'abagore, kuva kuri mililitiro 8 kugeza kuri mililitiro 100. Tubafite kandi body spray zo ku mubiri zifumura neza, na mavu kandi yo gukanyarara mu ntoki. Hand lotion zacu zituma mu ntoki zawe hakora hahehereye. Odo kohonye zacu zo mu kwaha zituma mu kwaha kwawe hahoraho humura neza. Dufite kandi air flash na z'amoko atandukanye, haba izo gutereka n'izo gupriza, haba mu mashambure, toilette, ndetse tunabafitiye n'izo bashyira mu modoka. Mwe bacuruzi mucuruza cosmetics ndetse na supermarisha mwifuza kurangura n'abifuza kugura detail, mwadusanga mu mujyi muri Chic kuri floor ya mbere mu muryango wa 75, cyangwa se mukadusanga kuri KBC kuri ground floor ahateganye na Kigali Heights. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 54 87 66. Tukomeza n'amakuru yacu, reka tunyurikire mu ntara y'Amajyaruguru, aho umuryango umaze amezi 8 utuye mu kiraro cy'inka mu mudugudu wa Nyamiyagani mu kagari ka Mudende mu murenge wa Shingiro ni mu karere ka Musanze. Ibi ngibi bikaba byaratewe no kubura aho kubaho basaba ubuyobozi ko bwabafasha kubona inzu yo kubamo bakava muri icyo kiraro. Iyi nkuru ni ya Gaston Irembe.
n'umuryango witwa Kabarinosa ugizwe n'abantu batanu umugabo n'umugore hamwe n'abana babo batatu uyu muryango akaba rumwe mu basigajwe nyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Nyamiyaga akagari ka Mudende umurenge wa Shingiro wa karere ka Musanze uyu muryango ukavuga ko bitewe no kuburaho kuba bahisemo kwimura inka bahawe maze bayivana mu kiraro cyayo hanyuma bagerageza umuturanyi kugira ngo babonaho kuba ubwo twasuraga uyu muryango twaganiriye na Kabarinosa ari we nyir'urugo maze atubwira impamvu bahisemo kuba mu kiraro cy'inka kugira ngo nze kuba muri iki kiraro byatewe n'uko twabaga mu nzu turi benshi tugasa naho twirukanye umukecuru mbese mu nzu ye niko nanabivuga ibyo bituma nza kugira ute nza kwinjira muri iki kiraro cy'inka ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge na gitifu w'akagari barabizi inka yabaga muno nayikuyemo hano mbinyujije mu buyobozi butwegereye cyangwa se buri butugufi inka nsa n'uyiragije hano hirya ku muturage hano inyuma y'akagari n'ihiri kugeza amagenga nibera mu kiraro cyo uragisimbura nubwo byari kugenda ute ntagira homba iyi nzu ndakeka nyirangijemo nk'amezi umunani imeze gutya ikiraro ni njye njyenyine n'umugore tukivamo n'abana batatu ubwo hose hamwe tukaba turi batanu ese ubuzima bwo kuba muri iki kiraro cy'inka akaba ari n'umuryango we bahuriramo n'izihe ngaruka ingorane duhuriramo nazo urabona ukuntu kirangaye nonaha gutya imbeho icyo ni ikintu cya mbere imbeho icya kabiri nta cyo cyo kuriramo dufite icya gatatu ntawe se icya nta naho guhinga ngira akaba ari nayo mpamvu ndi muri iki kiraro mu byifuzo bye Kabarinosa arasaba ko n'umuryango we bafashwe maze bakubakirwa bakava mu kiraro cy'inka ikindi akaba yafashwa kubona uburyo bwo gukora kugira ngo abone uko atunga umuryango we icyifuzo mfite ni icyo kugira ngo banyubakire mbo mu kiraro cy'inka inka nayo ibone ahantu iba ibyo muramutse mukagenda mukangirira ubuvugizi na nibyo ndi kugamba bakanyubakira nk'abandi byaba byiza ubwo mu byo ndi gusaba nkaba ndi gusaba ko banyubakira byaba ngombwa bakaduhereza akazi nk'umuntu mutoya ndacyari muto wo kuba nakora icyo nicyo cyifuzo nabona mwagenda mukantakambe kuri iki kibazo Munyentwari Damascene uyobora umurenge wa Shingiro yavuze ko mu gihe bategereje kubakira uyu muryango bagiye kureba uko baba bakodesheje inzu yo kubamo kugira ngo uve muri iki kiraro cy'inka dufite uburyo tumufashamo uburyo tumufashamo cya mbere mu gihe tuba dushaka kumwubakira tubona kumwubakira turabanza kwanza tukamukodeshereza dufite ukuntu tugenda dushakisha amazu dufatanyije nawe ubwite kuko niwe nyiri ikibazo n'ubundi tukamubwira ngo ushobora kuba wabona ahantu hatworohera kuba twa ku mafaranga runaka tuba twavuze ariko mu gihe atarahabona tuba turimo gushakisha ahantu haboneka iyo nzu iyo tumutanze kubona iyo nzu turahita tumwimura uwo munsi akajya gutura muri iyo nzu tukayikodesha umurenge noneho nawe yaba yabonye aho yadutanze kuba yabona nawe tukagira tukahita tumvira tuguha amasezerano nyir'inzu akaba yajya muri iyo nzu murakoze abasigajwe inyuma n'amateka bakunze kugaragaza ibibazo binyuranye bijyanye n'imibereho y'abitaboroheye na gato irimo kuburaho gutura no guhinga hakiyongeraho kutagira imitungo yabafasha kubona ubushobozi bwo kwiteza imbere aho basaba ko bakomeza kwitabwaho kugira ngo bashobore gusohoka mu rugo rusobe rw'ibibazo by'imibereho Gaston Nirembere BTN TV Nkambi ya Lipani mu majyaruguru y'Uburengerazuba bwa Bosni yafashwe n'inkongi y'umuriro n'inkambi y'abimukira mu gace ka Bihak hafi n'umupaka wa Croatia iyi nkambi ikaba yari icumbikiye abantu bagera ku 1200 gusa iyi nkongi ngo ikaba ntawe yahitanye baraho bavuga ko iyi nkongi yatangiriye ahabikwa ibicanwa ikaza gukwira hose mu buryo bwihuse inkongi ikaba yangije hafi ibintu byose kuri iyi nkambi ikaba yari yanavuzweho guteza ibibazo bitewe n'ubwirinzi bwari hasi bwo kwirinda COVID-19 komisiyo ishinzwe impunzi ku mugabane burayi ikaba yasabye ko bashaka kandi hano bwo gutuza impunzi zabaga muri iyi nkambi zameneshejwe n'iyi nkongi y'umuriro Perezida wa Leta Zunze za Amerika ucyuye igihe Donald Trump yatanze imbabazi ku bagororwa 15 barimo babiri bahamijwe gukorana n'Uburusiya mu kwivanga amatora y'umukuru w'igihugu yabaye mwaka 2016 George Papadopoulos ufashe Trump kwiyamamaza muri aya matora ndetse akanatsinda na Alex Van Der Zwane wari umwunganizi we mu mategeko bari muri 15 bakuriyeho igifungo na Donald Trump Papadopoulos yahamijwe icyaha cyo kubeshya ibiro by'ubugenzacyaha FBI aho yavuze ko yakoranye na Trump mbere y'uko ahura n'abarusiya babiri bari bagaragaye mu
iperereza nyumperereza rikagaragaza ko yahuye nabo nyuma yo gukorana na Trump. Zwana we yafunzwe azira kubeshya FBI mu iperereza yakoze mu mwaka 2017 ku matori mu mwaka 2016 hasuzumwe uruhare Burusiya bwashinjwaga kuyagira mu iperereza. Donald Trump yumvikanye kenshi atera utwatsi iperereza ku ruhare Burusiya bushobora kuba bwaragize ku matora y'umukuru w'igihugu wa Leta Zunze za Amerika yabaye mu mwaka 2016 ndetse yakaryita ikinyoma gishushanyije nk'ukuri. Nyuma yo kubabarira izo mfungwa, Trump asa n'uwishongoragiza ati imbabazi z'uyu munsi zakosoye amakosa yakozwe n'itsinda rya Mueller. Uyu ni wari uyoboye iperereza rya FBI ku ruhare rw'Uburusiya mu matora y'umwaka 2016 yagize ingaruka mbi kuri benshi. Aya matora nayo Donald Trump yatsinze muretse y'ababazize amatora ya 2016 kandi Perezida Donald Trump yabariye abashinzwe umutekano bane bagize uruhare mu bwicanyi bwabereye muri Iraq mu mwaka 2007 bugahitana ubuzima bw'abantu 14. Habariwe kandi bari abadepite babiri Chris Collins wari warakatiwe gufungwa amezi 23 mu mwaka 2019 nyuma yo guhamwa n'ibyaha byo kumena amabanga, ndetse na Duncan Hunter wakatiwe igifungo cy'amezi 11 mu ntangiriro z'uyu mwaka ahamijwe gukoresha n'amafaranga yaragenewe ibikorwa byo kwiyamamaza. Turi gusoza umwaka 2020, umwaka utazibagirana mu mateka y'isi, umwaka wajemo icyorezo kigapfukamisha isi yose. Reka twibutse gato iby'iyi ndwara n'uyu mwaka. Intangiriro ya byose mu gihe wa Wuhan mu gihugu cy'Ubushinwa tariki ya 31 Ukuboza umwaka 2019, abayobozi bo mu Bushinwa babwiye bongorera umuryango mpuzamahanga wita ku buzima wa MS ko bari kubona indwara idasanzwe imeze nk'imicurane, virusi itazwi ivuga ko yaboneye izuba mu isoko bagushizagamo inyamaswa nzima muri Wuhan. Imibare y'abanduye indwara itazwi yakomeje kwiyongera, iryo soko bararifunga, Ubushinwa bushyiraho gahunda yaguma mu rugo ikakaye. Gusa virusi iyo ntiyagumye mu rugo, ahubwo yakomeje gutembera. Mu kwezi kwa kabiri yari yirutse ku kibuga cy'indege mu gihugu cy'Ubutaliyani majyaruguru, ibitaro byahise byuzura mu buryo bwihuse ari nako n'amarimbi yuzuraga bahitanwe nayo. Ubutaliyani bwahisemo gushyira mu kato umujyi wa Lombardi, ndetse abaturage bahamishwa mu ngo zabo. Ibi byaje no gukomeza mu bindi bice by'igihugu. Tariki ya 11 kwezi kwa gatatu OMS yatangaje ko iyi ndwara coronavirusi ari icyorezo kandi mpuzamahanga, ko bihugu byose bikwiye kukitondera. Ni nako indwara yarushagaho kogoga amahanga yose. Bityo tariki ya 14 kwezi kwa gatatu isesekara ku kibuga cy'indege Kanombe, umuntu wa mbere w'umuhinde bagaragaye ku butaka bw'u Rwanda yifitiye uburayi bushyira abaturage mu bayo mu ngo, imipaka irafungwa yose, abanyeshuri ku mashuri barahamwe magazwa abasubiri wabo, inganda zirafungwa. Tariki 21 z'ukwezi kwa 3 mu Rwanda dushyirwa muri gahunda ya guma rugo. Ibi murabyibuka mwese. Mu muhanda nta modoka, nta muntu ucacara ku manywa y'ihangu, iby'amaso y'umuntu hatari yakabonye. Ku rundi ruhande hakurya y'inyanja Atlantique, abayobozi b'ibihugu indwara bayicaga amazi ari nako irimiramara abanyagihugu. Ndavuga Brazil, aho perezida wabo Jair Bolsonaro yavuga ko hari gripe yoroheje nyamara amarimbi yuzuye mu gihugu cye. Mugenzi we Donald Trump wa Amerika yizizaga abaturage be ko indwara mu gihe cyavuba izaba yashize burundu, nyamara imibare yo yavugaga ibindi yariyongeraga cyane ku buryo mu kwezi kwa kane byibuze abantu 30 baranduraga buri munsi. Ibindi bihugu byari byaragiye muri gahunda ya mu rugo mu kwezi kwa gatanu yaje gutanga umusaruro, ndetse batangira no gufungura ibikorwa gake gake, ariko hagapfukamunwa kaba agapfukamunwa abaturage basabwa gukahuzamo. Gusa ha indwara yaragabanutse ariko ntaho yari yagiye pe. Kwirara kw'abaturage kumva ko batsinze urugamba byatumye yongera kubura umutwe, indwara yongera zamuka. Gusa ibihugu byinshi kwirinda gusubiza abaturage mu ngo zabo kubera gutinya ihungabana ry'ubukungu, hagiyeho ingamba nshya harimo amasaha yo gutahakirwa hagaragara. Murabyibuka neza ko natwe hano mu Rwanda iyi nama y'abaminisitiri n'ubiteranye kimwe murebwa cya mbere harimo kureba niba amasaha yo gutaha atahinduwe. Ibirori byarahagaritswe, ndetse ibihugu bimwe byo ku mugabane w'i Burayi abaturage bagiye birara mu mihanda bamagana zimwe mu ngamba zabaga zashyizweho mu kwirinda. Turi mu kwezi kwa 12 mu mpera za ku kizere n'inkingo zimaze gushyirwa hagaragara zishobora kuzaza zitabara isi zigashyira iherezo kuri iki cyorezo. Ariko buri gihugu kiracyibaza kiti sibu tweho urukingo ruramutse ruje koko ruzatugeraho? Ese ruzatugeraho ryari? Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yuka gutangaza ko u Rwanda ruri mu bihugu bizahabwa urukingo byibuze umwaka utaha mu kwezi kwa gatandatu. Ngayo nguko ay'umwaka 2020 ndetse na COVID-19. Aha niho dusoje amakuru yacu y'aya masaha. Ariko mbabwira ko turacyafite andi makuru ku isaha saa 3 n'amakuru muza kugezwaho na Redukundaria. Ntimuze gucikwa n'aya makuru, ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza. Ndashimira ntwaritse zo kwa mwe ku buhanga bw'ibyuma
genitwa akari akabura tuzongere ku munsi wejo tunushaho no kwirinda indwara kwa 19 turushaho kumvira cyangwa se kurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima gukaraba intoki kwambara gupfukamunwa ndetse no gushyiramo intera hagati y'abantu nandi ndetse no kwirinda gukoresha ibirori nk'uko twagiye tubibona mukomeze mu rugero rw'ibiganiro bya TV komeje kubategurira.